Akujanti wagiye ugenda ureba ahuge. Genda ndeba aho njya. Wese amaso yawe ari muri konje cyane ntabwo wemerewe kugenda ureba ahuge. Ahubwo se zasose. Ko mbona uvuye hari abantu bacanganye ikiyo bajya kugisha inama. Inyise zisota. Ndimo ndakubaza utangiye gutora amashashi. Amashashi se yo kumaza iki? Wagiye ariko wagiye uvuga ibintu byumvikane ukareka kuvuga ubugoryo. Ndimo ndakubaza ubwonko byivanze. Nange bisazi nkahura nabyo. Are nkatangaye. Ubundi abasazi babona abazima ari babasazi. Cyane rwose. Nawe uri igihamya cyawe. Mba ntumvanga mu mutwe. Kushobora kumva nkahita nkukora ibyo nangiye gukorera iriya mbwanyirukanyishije mu kazi. Bose nkayo watwara icyo umuntu koko. Atwara icyo umuntu. We byihorera. Ubu mvuye ku mupfumu. Uzi umuti yamaye. Wagira ibyago no wawo. Uranze ubaye ikigoryi ku buryo n'abapfumu bakurya yawe. Cyakoze iby'abapfu biribwa n'abapfumu. Rero wowe hanganyeho gatoya ndaje. Uyu muti utawuza arawubarira. Uyu muti umuntu wanyweye avuga ibintu byose nawe bimubajije kandi avugisha ukuri. Umuntu wanyweye niyo yaba ari ahantu yatabye miliyoni yakubwira. None ikibi cyawo nyuma yo kunywa ugenda uhura n'izindi ngaruka nanjye ubwanjye ntazi. No bareba bateye akabariro namukubwira. Abana wambeba. Arya ngo wanyirukanishije kazi ko ntazabimenya. Ibintu ngiye kugukorera uzabyumva ushaje. Nako uzabyumvira mu ijuru. Kuko mwisi ntabwo njye uzabona bwo kubitekerezaho. Shanti kumbe ni wowe. Siko ntari nakuyobewe wa. Waruje se ngo tuganire kuri ka kabazo kawe ko kunyara ku buriri. Ibyo kunyara ku buriri ntago bigekaze cyane kuri wowe sha. Kuko warabimenyerwa na byakira. Ahubwo ushobora kubuje ngo tuganire ku kibazo cyawe cyuko usigaye byuko ugasanga wanabyitumyemo. Maduwa Uyikwirirwa birushya nabimenye.
ahubwo uraje ngo tuganire ngo ugire inama y'ukuntu wasubira mu kazi bakwirukanyemo. Ariko se byagenda gute ukomeje kugira ingeso yo kurya ubugoro ntuniboroze? What? Sibyo bituma unuka mu kanwa abakozi mukorana bakanakwanga, kandi mbona ari nayo mpamvu bakwirukanishije nubwo bagutanze ari wowe washaka kubirukanisha mbere. Kandi wasanga ugishaka kurogesha wa muntu wakwirukanishije mu kazi. Hey! Run. Igihe tutarangije kuganira ko ibyo ari byo biteye isoni n'ikimwaro.